man, baranutse baburi kirara eh genda nibi bidrede bano cyatugwamagariza abashinzwe umutekano yewe kimi cyatumye bahamagara twatri na hano abari kujya wenda mvuge amateka cyambishye yewe ikintu cyatumye nza turuhuriza hano yewe ndashaka kugira inama just zagashye na kose warayiye natumiye abatipe bana natumiye abatipe nk'abane ntagikwe twakoze utambwira ko mu bantu biriho hejuru biri hejuru ahubwo binarenze bwo. Okay, that's what's up, ladies and gentlemen. Nizere ko mukomeje kugira ibihe byiza cyane, nizere ko mukomeje kugira ubuzima buzira umuze, ndetse no gukomeza gutera imbere muri byose mwiyemeje gukora muri uyu mwaka. Nkuko bisanzwe, ishyo by the Tupac channel ni yandi ni OTV. Nkomeje gushimira mwese mukomeje kuduha ibitekerezo no kuduha inkunga za comment ku byo tuba twakoze kugira ngo tubashe kurushaho kubagezaho ibintu byiza cyane. Ndabashimiye cyane by'umwihariko mwebwe mwabashije gukora subscribe kuri channel yacu ya TV kugira ngo mujye mubasha gukurikira ibiganiro tubagezaho umunsi ku munsi. Nkuko mubibona rero kuri screen zanyu turi kumwe n'umuntu ebana sinabasha no kumuvuga abayambaye neza yifunza benshi mushobora kuvuga ngo ni twagiye muri Leta Zunze za Amerika ariko uyu munsi ntabwo ariho turi ebana turi ahantu hameze neza araza kutwibwira burya kubaho mu buzima no gufashanya. Reka dutangira tumuhikaze tugwa ikaze kuri Kamesa TV. Ya murakoze nitwa Rafiki Skizi. Rafiki? Rafiki Skizi. Skizi? Wa undi muri KGB? Ya ariko nagariwe. Ariko nange nge ni ko nitwa nyine. Skizi? Nitwa Rafiki Skizi. Skizi. Ufite akazina keza witiranwa n'umunangize ni wa muntu hari umuntu aho uririmba muri KGB witwa Skizi. Ya uriya mutipe ndamukunda kabisa. Niyo mpamvu byaye nko kumushurarira zina rye. Okay. Ariko ndamwemera tumwe. Okay. Bakunzi ba TV rero mwamaze kubimenya turi kumwe n'umuntu bita Skizi. Hari impamvu turi kumwe, hari impamvu uyu munsi twafashe kamera za TV tukazerekeza kuri uyu musore, hari impamvu niyo ajya kutubwira kuri uyu munsi. Hanyuma Skizi, njyewe nagiye kumva numva telefone irasonnye ngo dindiri dindiri, umuntu ndamwita bati nitwa Rafiki, ati se twavugana, ati nayo ndakubwira ati twavugana, ati njyewe nitwa wiki runaka mirere ahangaha, nabonye ibintu byabiciye kuri cano yanyu numva nagira umusada natanga. Ariko muri make kugira ngo yenda ntere gutera amatsiko abantu kubera iki Skizi aka kanya tumufite kuri kamera za RTV. Ya njyewe pe nibyo koko murakoze cyane. Ya impamvu turi kumwe hano hari ikiganiro nabonye kuri RTV yanyu. Bya ibiganiro bica kuri cano. Ari umusore, hari ibintu byamubayeho, uriya musore bita Justa. Hano byamubayeho mbona ni nk'ibyanjye neza. Birasa neza neza. Iba nayo ni nkaho nabonye ni nk'ibyanjye kabisa. Urumva umukobwa nyine hari ukuntu dushaka muri famiye. Bashaka muri famiye ugasanga famiye ntabwo zikwishimiye bitewe n'ukuntu bakubona. Ariko umwana bikarangira we agukunda nacyo. Agukunda. Aha hanyuma tutajya kure rero. Uti ibyabaye kuri Justa nabonye bimeze nk'ibyanjye neza neza. Ducire kuma yanjye ni gute ibyabaye byagenze kugira ngo twumve ko turi bibuhuze n'ibya Justa. Ya njyewe ibyambayeho nakundanye n'umukobwa. Umukobwa turakundana kabisa, urukundo rugera kure. Biba ngombwa yuko ababyeyi babiwe batubona. Uwo mukobwa yari umubakire se? Ni umwana w'umubakire. Ariko ntabwo birenze cyane gusa iwabo nyine bafite akantu. Bafite akantu. Wandaye bafite akantu. Umwana turakundana, biba ngombwa ko iwabo nyine bamenya. Hanyuma se uwo mukobwa mwamenyanye gute? Mbese twamenyanye rero. Bro, ni ibintu nyine tu wadaye muri surprise tu urumva? Njamani yako za kanvesere. Jenga jamoto. Agiye ngo nyine mahura no mubebe. Mubebe turacinga bya atari. Ya birangira. Mukuye bi nimero tu. Aguye ogwe. Fo bya atari ba. Urumva? Ba mubebe nyine tu. Mwafitaka nimero rakama ngeze ho mu tugacinga bya atari nongira ni wa mutipe tu itarafiki skizi. Si nyine tu byabaye ngombwa yuko nkaka nimero yawe kuko nje nakwishimiye.
twakumenye kubakundana niba we bitakubangamije cyane mukobwa kabisa twagumye turakiringa byatari bikaze byatari twatwandikirana kuri WhatsApp Instagram twakiringa bana nyine bibangwa ko duhura wanyu wa babiri none muhura mutagiye guhuzwa na anniversaire n'iki none muhura wanyu wa babiri twawuri wa babiri none umwana turakiringa neza kabisa ibana turaganira neza nta kibazo umwana arankunda nawe ndamukunda none urukundo rwacu rwarakomeje bwo rurakomeza paka umve ngo byabaye ngombwa yuko umwana we ambwira ati ngiye kubira kuntu akwiyumvishemo ndashaka kujya kwereka ababyeyi banjye ndamubwira ko kiri nta kibazo njyewe wajyaho nta kibazo ababyeyi bawe ukabanyereka nta kibazo nanjye nkabamenya nkamenyana na famiye umwana aduha umunsi uragera tujya gusura ababyeyi be yego kabisa ababyeyi bambonye gusa mbona ntabwo babyishimiye ariko umwana we wabonaga yirekura tubabwira ati ngewe ni sheri wanjye mama sheri wanjye si muramubona gute sheri wanjye arankunda byatari nawe ndamukunda gusa ukabona ababyeyi be ntabwo babyishimiye bari kukureba bari kundeba ukuntu ibana bagahera he gifite zino direde kabisa ubona kurabona afite n'amaherena ndatoboye ndabona mbiza neza n'ibya Tristan nyine urumva niyo mpamvu njye binavuze ati reka nze njye mbaye ikiganiro kuko niyo nabonye nagiye hariya kurira oru tivi imba nyine nguye kwa kwa videwo bihuza n'akanjye baseye iyo tipe nahise mpamagara ziriya nimero nakuyeho biba ngombwa ko nyine ubu turi kumwe ndi kubabwira nanjye nyine ibyanjye hanyuma uti rero umukobwa murajyana ajya kukwereka iwabo barakureba gutyo byaje gukurikira gute bro umve ngo sha byarangiye iwabo bahamagaye umukobwa ati shaka uburyo ki usohokana n'uriya mushiri wawe kuko ntabwo tubibaherekeza gusa nyine iwabo ntabwo babyishimiye gusa nyine n'umwana ntabwo yabyakire neza gusa yarambwiye ati sheri nta kibazo ubwo nta kundi gusa nakababyeyi buriya bazigarura bagufunde biyumvemo bagire umutima wa kibyeyi nyine yumve yuko ni umutwe wabo bana bro wumve ngo mani byarakomeje bikomeza ari bifu nyine ku babyeyi babo ariko ngiye umwana dukundana ufite se n'amatatu waje nk'ariya ya Justin ufite n'amatatu mani urayafite hanyuma we hanyuma rero turitse nibaza nti twabonye ko Justin we ababyeyi bakimara kumubona bamurebye nabi nawe ngabura hareba isoni ziramwica n'umujinyi uramwica wowe ukimara kubona bakurebye nabi batakwishimiye na baby wawe wumvise umeze ute muri wowe bro mani birababaza urumva umubebi uba waramukunze uramukunda nyine ko uba wizeye neza ijana ku ijana yuko n'ababyeyi be bari bugukunze gusa sha ntabwo byagenze neza umva bro byabaye fayiti nayo baranyirukankanye byatari baranyirukankanye ariko njyewe buriya ntabwo nabaye nk'uriya mutipe uriya Justin njyewe umwana twakomeje turakundana kabisa wumve ngo mbro we mbese iwabo baragututse bakubwira buri kimwe cyose gishoboka urihangana fo mani barantutse baturi kirara genda n'ibi bidirede hano cyatuguhamagariza abashinzwe umutekano bro narebye navuga ati reka nikomereza bitankura makanje karenge ndigendera bebi zo zigarahe bebi urumva nawe tu yane yasigaye n'ababyeyi kubera kurumva ni ababyeyi be we ntacyo bamutwara kirenze ariko ngiye mane hari nari no gushiduka ndiye ni shene ariko ngiye umwana kubera ko ngiye naramukundaga kandi nawe ankunda rero byabaye ngombwa yuko hanyuma rero tukibaza tuti barakwirukankanye ndumva neza sitori nk'uko babitubwiye imeze nk'iya Justin barakwirukankanye uragiye bigenze gutyo byaje kurangira gute umukobwa we mwahise mugenda muratandukana mwahise mugenda murakomezanya bimeze bite man ntabwo twatandukanye bebi twarakomeje turakundana turakundana kabisa kuko nawe yari akinkunze njyewe rumva ntabwo nari gukora nk'ibya Justin ngo mpite nanga umwana kandi we ntacyo dupfa
Jye umwana twaramuje turakundana. Umve ngo none ubu ubu turabana. Murabana? Turabana. Kabisa kugiye kugitamuzanye. Bro, okay ntago namuzanye. Ara akabazo yageza ariko ubutaha tuzaba turi kumwe. Arimo akabazo kamatsiko. Uko kugusohokana bagushushubikanya. Byarangiye mutandukanye, byarangiye bigenze gute, hagati byagenze gute. Nago twatandukanye. Gusa naye nyine nagiye numva mfite amakantu kitsimo ukuntu n'akantu nyine tumbabaye mu kuntu. Nyuma mbe barahamagara namubwira ashaka gusenya nanjye byambabaje ariko byese birangira. Urabona byararangiye. Gusa ngiye umukobwa we mbese mbere yuko bagutukiye bakagucunaguza yaje guhamagara. Umwana yarahamagaye aransobanurira tuvugana nawe twahurira kukumva ngiye ndi umuntu mukuru byombi. Niba ukundana n'umukobwa iwabo bakakwanga ngo nuko ngo ukundane n'umukobwa wabo kandi ubwo ntabwo bagukunda. Yego. Ntabwo wahita ubimwangira. Ntangira urimo mpamvu nareba navuga ati uyu mwana w'abandi ntacyo navuze ntabwo namwangira ababyeyi be kandi ngiye ntacyo dupfa. Umwana twarakomeje turakundana. Njyewe usiyo nahise mwana. Ubu mbese mwarakomeje? Twarakomeje noneho uzagashye nakoze. Warayigiye natumiye abatipe bane. Natumiye abatipe nka bane. Nta gikwe twakoze. Utambwira ko mubana. Biriho hejuru, biri hejuru ahubwo binarenze bro. Watumiye amatipe bangahe? Baratwitse, natumiye abatipe bagera kuri bane. Ngenda basobanura ababwira ati abasaza iki cyana ibana aragipofotse bya darike nanjye kiranyemera. Kabisa. Umwana sha turakundana tu. Gusa mbese ubwo mwabaye gute ababyeyi banyu babifata gute babyakira ba? Sha ababyeyi be nyine urumva aracyarimo bifu nyine ariko urumva mbese ababyeyi bajya baza kubasura? Ntabwo baraza kudusura ariko bumva ko twibaniye neza. Muri ibaniye sha kandi umve ngo ntabwo barumva ngo umwana wabo ngo abayeho nabi ngo gucyara gucya ahubwo nabo njye nsigaye mbona ahubwo bashaka kutwiyunga bavuga ati sha wa mukuzi ko yabaye umuntu w'umugabo sha wa mukwiye kumbi burya yari seriye mbese ubu ngubu murabana mwe mwaravuze muti twebwe umva rero mubwire sheri ababyeyi babyemba batabyemera twebwe ibyacu ni ibyacu reka twibane reka mbaye mbaye kabisa ubu murabanye neza urabanye neza nagaragarura nakeye hagati ubu nambaye neza byatanu inkweto bahita ngo iki inkweto bahita Air Force amata bro ngiye burankundi cyangwa imana ubundi cyangwa ibyatari ubona hateguye neza udukufi ufite n'akantu k'akabage kaboro urumva nyine tu kaba kari hejuru ntabwo gahenze birenze ariko ubundi utuntu tutwanga ariko ubu mbese mvuga ati ebana ndashaka ko noneho uzaza tuzaza tukakureba na sheri wawe tukareba ko nawe aba yifunze neza cyane. Wumve ngo n'umuntu afite gahunda yo kutwazana ariko bya ngombwa nyine yuko yahuye n'akabazo arambwira sheri ntacyo tuzajyana ubutaha. Mwe mwanavuze muti twebwe ababyeyi batabyemera tugomba kwibanira rwose nta bintu byinshi. Ibana kabisa bro wumve buriya si njyewe namubeshye urumva buriya njyewe ikintu cyatumye mbahamagara tukaba turi na hano ntabwo ari ukugira wenda mvuge amateka cyangwa iki njyewe ikintu cyatumye nza turuhuriza hano njyewe ndashaka kugira inama justa kabisa ibana bro mpaye nushaka kuzana muze nayo ngiye mwibwira icyo kabisa wa mutipe mpaye ari mu bintu by'amandazi mpaye nagire ave muri biranye umwana niba amukunda mbese bro ntabwo umuntu yazira icyaha cyumva kabisa ntabwo umuntu yazira icyaha cyumva kuko urumva umwana we aramukunda cyane iwabo okay wenda aracyarimo akantu k'agatotsi n'iki ariko bro mbese niba njye nakoze icyaha kandi atari we wagikoze okay wenda ubundi bakunda kuvuga ngo n'icyaha n'igatozi n'abandi icyaha n'igatozi rero icyo nshaka kubwira justa nanamugira inama justa mubwira uti nabati ikintu ushaka kugira inama justa ibi nkubwira nawe byambayeho byakubaho ukuntu wabyitwayeho bisa justa bro ma nanjye byambayeho wowe ire kure mani umve ko nabirenze wowe kunda umwana man twese twabiciyemo bro ariko wowe wigendera ngo
niba ababyeyi be barakwanze umve ko wahita wanga n'umukobwa umukobwa w'imwanga mana w'imwanga ntacyo mupfa kandi igihe nize neza ko igihe kizagera ni wabo bakwiyumvemo bakwiyumvemo mana bitse n'ukuntu zabo bafata umwana cyane usenge ntitubanye neza ari kibazo kandi barabanje kujya bakurwanya byatari nange tumiranye neza mana ubunabizi tumiranye neza kabisa rero ikintu nshaka kugiriraho inama uriya mutipe ngo ni justa mana nave mu mikino akunda umwana ba akunda umwana mana we yige afite chance byatari afite icyana kiri Canada icyana kiri Canada wadaye usenge rero ni umunyarwanda Munyarwanda kazi umwana ngiye twibanira ariko waremera uvuga ati man je naratuje ndavuga ati je nabirenze nikunda umwana none wari gari kwitne ku mwana bro giye cyagera bani cyarakikana kwiyongoza kwagenda ukaburya nuko ayo madorari man ariko man nago unango ngiye nareba ngo ikofi cyangwa iki reba urukundo man urukundo nirwo rukugeza kuri byose bitse n'ukuntu mwubatse urugo rero ikintu nagira inama justa we nabane n'umwana kuko umwana ngiye amakuru mfite umwana aracyamukunda cyane cyamukunda kabisa rero uriya mutipe justa nazi umuntu uburakare yumve ko ari ibintu nyine biraho mbese nabigire big zero nibibi fight akunda umwana kabisa bantu bakunzi ba RTV rero mwabyumvishije umuntu bita Skizi yaduhamagaye yaratubwira ati nabo nyirankuru ya Justa mbona neza ubuzima yaciyemo ni nk'ubwanjye aravuga ati ntago binabyicara nangomba kuza nkamugira inama kuko burya tuberaho kugirana inama kugira ngo abantu bashe kugira ibyo bungura nawe umvishije inama ari kumugira nizere ko Justa nawe araza kuzikurikira akazumva kandi namwe mwese mukurikiye RTV mushobora kugira inama mugira no muntu aba abagira Sonia cyangwa se abagira Justa nkuko mubyumvishije Skizi we n'ubuzima yaciyemo ntagara kuvuga ngo ni ibintu ari gupapira n'ubuzima yaciyemo ni ibyo yanyuzemo ari kubwira Justa ibyo yaciyemo avuga ati kwebwe ababyeyi baratwanze ariko turihangana turakomeza turakundana twikorera uko tugira uko tubana kubera ko urukundo nicyo cyambere kandi burya nta muntu ukundira undi aravuga ati reka tubane akaba ari niyo nama yagira ngo hi Justa hanyuma rero Skizi mu byukuri rwose najya ngo shimire burya n'abantu bake babasha kubona umwanya wo kugira ngo bajye gutanga ubufasha kugira ngo babashe gufasha abandi bandi bafashe gufasha abandi bantu bari mu bibazo mu byukuri najya ngo shimire cyane wakoze cyane kuba wemeye kuvuga ati reka mfashe umuvandi mwacu na mutima mu bimani kurumva abantu tubereho gufashanya cyane abantu tubereho gufashanya kurumva nundi neje ubundi byamubaho nuriya nagira inama akagenda akamugira inama sipaka ngo nge nanjye aba ninjye kujya kumugira inama nawe yamugira inama avuga ati eba nanjye n'umuje mangira inama gutya na gutya nayo bikoreye gutya ba niyo mpamvu rero kw'iki gihe nago wazira cya cyunze oya jewe sha mu wanjye tubanye neza nta kibazo kabisa ariko emva eba urakoze cyane ariko tukajya ngo tubigusabe ndashaka ko nzaza kubasura wowe na madamu tukareba koko nawe akabitwibwira koko niba ariko byagenze nta kibazo ngiye ni kari w'umurugo mana ok twizere ko umunsi tuzaza uzatwakira mu bara nari bikabisa ngiye ni kari w'umurugo wacu nta kibazo asante cyane kari rero tugushimire kuba wafashe umwanya wawe ukaza gutanga inyunganizi cyangwa se kugira inama mugenzi wacu Justa hanyuma abakunzi ba RTV mwabonye twari kugirana ikiganiro n'umuntu bita Skizi yari kugira inama Justa ndetse na Sonia katwizere ko mukomeje kugira ibyiza narushikaza gukomeza gukora subscribe kuri channel yacu kugira ngo ibiganiro cyangwa se inyunganizi mwabasha kuduha mujye mwaza kuziduha byitonze tumeze neza ikiganiro akagaruka baba cha chao.